geze upande wa pili ngo ya company na kana Rayon Sports icuruza akanyenyeri na Rayon Sports ngo muriro muraka akanyenyeri na kareyo mu biganza bya leta ika kandi kareyo shaka muriro watse wakagute subarashaka ibirwa he urumva nayo ya company shaka gucuruza oya mushoboka ikindi nanamenye yose nsanga kageza no kwerekana match yariyo no umuntu ubifite uburenganzira wabyishyuriye Kitimana Claude utazagira umuntu uhereza uzikora akanyenye 202 kare utazagira umuntu uhereza kuri match ngo age kogeza utabivuganye n'ubuyobozi bwa Rayon Kitimana umuyobozi wa radio ubyo ubwe mapepe Rayon Sports twa dufite gahunda oya umuntu utazabyishyura akabarebo niba kumbe kumva wasigeza match ubu ngogeza match cyangwa urayerekana utavuganye na abitewe no kogeza wewe bivuga ngo match ni ya Rayon Sports no kogeza nibishoboka oya ngamaze kwigurisha ndaburukanye cyane cyane ndaburukanye ko None se kuki baterekanye match ya Rayon na Bengals? Soki faranga ryabuze? Eh, byari mu 2020 amazungu. Muri umwe murantware iminota ngiye. Icyo nababwiraga. Biganire kwa shimashima bi. Uko itwo no tujyana no detail. No detail tujyana na match. Oya. Wari umuyobozi wa radio nibyo jewe. Kibeshye ukoreza wasiringwa age kogeza match. Utavuganye. Bari baramukumbeye yogeza. Barahita bayigira gutya. Hari uwerekanye match kuri YouTube cyano bari bamurabyifu. Nari mpibereye. Ako nta kari gaciye muri ka dutanga information. Rayon Sports gutegura match imyitozo irasubukurwa uyu munsi. Ari ku match uburyo yagiye ku rundi rwego. Bamwe mu bareyo bigeze kuyobora Rayon Sports banayirera abayobozi bakomeye mwijoro mwijoro ryeze bagaragaye mu nyubako muri imwe mu mahoteli akomeye hano mu mujyi rwagati ikomeye ibarizwamo ikipe reka tureke kuyamamaza kubera ko n'ubundi hoteli itamama nacyo bitwaye ikipe icumbitse ni 4 point yarya ni 4 point Ita ngo kiri hoteli kazo yitwa 4 point by Sheraton yagaragayemo ku munsi wejo mwijoro yagaragayemo bamwe mu bayobozi bigeze kuyobora Rayon Sports babiri bakomeye bicaranye na body ya bamwe mu bantu bayoboye delegation y'ikipe baraganira bahuza urugwiro bamwe banywa kofi abandi batumura ifege abandi banywa icyo bita gacupa kubera ko iyi kipe muri ibi kintu bita itabi bari mwerano hose cyo kora mu Rwanda kubera ko bibujijwe umwe yarasokaga akajya hanze akamanza akaritumura akagaruka abara bako ni ibintu bakunda kofi ni tabi bakunda ikawa ni tabi nibyo rwose hanyuma umwe mu bantu basavingaga Rayon Sports n'urundi rwego kazo Rayon Sports ni timu ya wananchi timu ya wananchi wabasavinga gani mu mure mu bantu wabasavinga mu mure yaburasa yarabanekaga yumva ibyo bavuga yumvije ngo harimo ijambo rivuga ngo baravugaga ngo how much do you need kanyiza live kanyiza live ay live yagezeyo shobora kugeza muri hoteli kazo muhamagara ubu aya kwageza turamuhamagara nyuma ya 40 umwe mu bantu basavinga ngo yumvishije babwira bamwe muri abo bayobozi na amafaranga ngahe mwifuza kugira ngo mudufashe kuri iyi match abantu batayobora Rayon ntabwo bigeze kuyobora Rayon ariko ubu ntibayiyobora bigeze kuyobora Rayon ariko ntibigeze ubu ntibayiyobora kandi bigeze kujya bashyirwa mu majwi cyane ko hari matches zimwe na zimwe za Rayon Sports batanga icyo gihe cyakera turi buvuga amazina yabo aha noneho uwo muntu yumvisha ari mako kantu arikanga akomeza kubasavinga begera yikuba aho hafi akajya ku ruhande agahengeka igikano niba ari ku Rwanda agahengeka igikana niba ari kofi akazana kofi niba ari kaseti birenge akibagirwa akazana ikiyiko akayiko kare gaspuni birumvikana ko kugira ngo bashyiremo isukari mu kanya gato akongera gaseti birenge akazana ibintu bituzuye aza kumva bamwe muri abo bantu bayobereye bavuze ngo biroroshye ko ibyo muri budusabe ni mu biduha kwaza kuvugana n'abakinnyi ba Rayon Sports kimwe mu bintu bumvikanye yumvi uwo muntu yumvishije bavuga ngo abo bantu nimuduha 2020 by'amadolari
turagera mu bakinnyi bakeye ariko ni muzuzi mu 30 by'amadolari turaza kugera mu bakinnyi benshi bari biroroshye none se baragwanira ikimenyimenyi nuko abakinnyi bari yo prime bemerewe na amafaranga mwaba mugiye gukuba inshuro zirenze eshatu uwo muntu yaragiye ubwe ajya ku ruhande agira agahinda gakomeye yafashe telefone ubwe impamagara kuri inzira mugozi ntabwo yigeze azuyaza ngo agiye guhamagara ntabwo yigeze azuyaza ngo agiye guhamagara ngo namenye Patrick ngo arahamagara ngo Adrien ngo arahamagara ati n'umutaba arahamagara Ruben nimero 08830 ngo ninzira mugozi impamagara kuri inzira mugozi impamagara kuri inzira mugozi izinyego na kirakomeye urumva impamagara kuri inzira mugozi inzira mugozi idafite umugozi izo nizo telefone portable zingize yafashe telefone ashaka nimero y'umuntu bita Patrick Uwayezu Jean Fidèle president direct ati mutabara ntabwo yigeze ajya gushaka nimero ya Patrick namenye ayo ni nyamugigimanda aho yakuye n'umubaze yigeze ajya gushaka nimero y'umuntu uri aho ngaho bayabaye aramubwira ngo nyakubaha president narabwiye ni kuri ngiye nkorera hanaha nitwa gutya ntunzi ariko ngiye kuguha icyo bita ifoto kugira ngo ishimangire ibyo nkubwira yagiye ku ruhande arihengeka kubita icyo bita ipicu ya telefone arayimusendinga samagamwemeye cyane uwo muntu aramubwira ngo ibyo ngiye kukubwira no amosadi aramubwira ngo ibyo ngiye kukubwira iyo ni ijyo matsindo munagomba kurira indege aha raporo preza yose n'ibyamuzwe byose agomba kurira indege tumusabye indege aho rero n'uwo nange musabye indege agomba kurira indege kuko azicaye ari kurya bombo yo ejo biroroshye kazu ejo tuzabwira preza yo bituzabwira preza yo hano uwo muntu bamuha indege indege amatsindo agomba kurira indege noneho abwira preza wa Rayon kila kitu ati ibintu byakomeye perezida wari ikintu yakoze niki yaravuze ati ibintu birashoboka ko byaba ari ukuri cyangwa atari ukuri reka ntuma abantu banjye nohereza abantu nanjye bageyo barebe niba koko abo bantu bariyo mwese yabaye umusirikare bagezeho basanga icyo bita kofi n'utundi tuntu turaho turimo turanyoka n'utuntu tw'udusnacks aravuga ati bya bintu ni ukuri ijana ku ijana nibwo kubikurikirana amakuru ahari abareba bagomba kwicara bazi naye hari bamwe mu bantu bari gukoreshwa koko ni ya kipe ya Bengazi kugira ngo banyure muri bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sports ntige mu matsinda ibi ni umuco w'abarabu si ibintu bishya tubushije twabikomeje kuri APR Adiri yabwiye igihe arakibwira ngo eto yarambwiye ngo match tuzakina ya APR ni kipe muri Maroc ne batari muri Tunisia tuyigurishe ndanga iyo nkuru iracyari kugihe sibwo bwa mbere bivuze ko Rayon Sports abakinnyi bagezweho reka mbivuge muvuge no mu mazina abyemere mbimuvuge mutange mu buhamya n'umugabo w'imfura n'ubundi ntajya bijyamo buri yaho mujye mwubaha umuntu bita Prosper umwe mu bantu bakunda Rayon Prosper we ubwe yaranyibwiriye sundi muntu wambwiye nakanwa ke yaramwe ngo ubwo twajya kugura n'ikipe bita Costa de Sol tujya kujya mu matsinda muri Mozambique umwe mu bakinnyi namwirukanye muri kampu ya Rayon Sports bari bamuhaye amafaranga ninge wamwirukanye nka Prosper muri kampu naramwirukanye namenye ko bamuhaye amafaranga naho bayamuhereye icyo gihe byaranasha kuje ntiyagiye Mozambique yasigaye ku munota wa nyuma kubera ko bari bamunyuzemo bari bamuhaye niwe wavugaga icyongereza uwo mukinnyi wo mumenya mbamubaga ibi nabibwiye n'umuntu bita Muhirwa Prosper ntabwo ari undi muntu kazu uyu mukinnyi ngayo ngo kayo niyo mbavumbiye mutwara yo ngayo mwumve ishyamba riba riri aha hanze mwaba